mpinga ndabizi uzera ubukaro uzatangazwa no kubona Rolls Royce Kigali ku matapi y'imituku utambuka bafotora Underground Rocket yifuza kuba superstar nta kindi kiroto nukuva ku cyavu tukemeza abanyafrika mpaka nibwata amasimbi ndende ku muhigi w'umuhanga muzira gutata Hello once again, ngendi Itanga Ishaka. Iyo ni impano zitandukanye nkuko mumaze kubimenyera. Niba ari ubwa mbere ugeze ku channel yacu, kanda subscribe ukande like ku iyi video, ubundi utubwire muri comment uko ubona video zacu. Guys, narabibemereye ngo nzabashakira abantu bafite impano, apfa kuba ari umunyarwanda ari mu Rwanda afite impano, aho azaba ari hose ngomba kumugeraho. Mba ndazindutse nikoza muri ka free zone, ubundi nkibona abana bakora ibintu bidasanzwe ku magare, mpita mvuga ngo reka ncane telefone yanjye ubundi mpite mbatunga agakamera. Nkimara rero kubona abana, natangiye kubona harimo umujene umwe uri kwiga ibintu bishyashya, ari kwigishwa n'umukobwa umeze nk'aho ari umunyamahanga nkuko mubibona namwe. Ariko iyo witegereje neza ibintu ari kwiga byo bose nzi niba zanabimenya, ibi byo ntabyo nzi. Gusa icyo musabwa ni ukomeza mugakurikira impano zitandukanye, nzabagerera kuri buri muntu wese ufite impano. Ndongera ntitaye cyane ku uyu nguyu uri kwiga ibi bintu bishyashya, hari n'abandi bana bari gukora utuntu dutangaje ku magare, ngira ngo muragenda mubibona mu mavideo. Nagomeje nitegereza ngewe nari nacanzwe, byari byancanze mbese. Ariko uri yavuyeho mbona hagiyeho n'undi. Uyu mwana mubona ni umukobwa, uyu nguyu we ni umukobwa. Urabona hari n'akandi kana gato, nyine baragenda bagereza kwiga ibintu bombi bimwe, ariko nimubona biga ibingibi hari n'ibindi bazi neza. Nikoje hano mbona kandi kana rwose gato kari mu bufindo, nawe se kari akagiye gukora ibiki? Mbona kicaye imbere iriya ku mahembe, mbona karagiye da. Ndibaze se ibi bintu abana bakora babyiga gute? Babitangiye ryari? Ese uyu mukino witwa gute? Cyangwa se nkibaza wabona bifashwamo n'imiterere y'ahari y'iri gare. Ariko mwayo matsiko yose nari mfite, negereye coach w'aba bana ngo mubaze ukuntu abana bakora ubugenge bwabo, ariko ntibyatuma tubasha kuvugana. Ariko nyirahanga mpita mbona umwana w'umukobwa sasa. Uyu ni umukobwa w'imyaka mike cyane. Mbese biteye ishema, biteye ubwuzu kubona umwana w'umukobwa nk'uyu w'umunyarwanda akora ubugenge bungana gutya ku igare. Tinyuka urashoboye nawe, niba uri umukobwa shaka gasiporo akariko kose ukunda wakora. Urabona ko n'uyu mwana ni umukobwa, ariko urebye ibintu akora ku igare abagabo benshi batabishobora. Nkikata gutya mba nkubitanye na Kongwe rero. Ati ngiye mfite ibintu bidasanzwe nkwereka. Abateruye akagare, agende ku ipine rimwe inyuma hariya, arekuye amaboko. Se nkibaze se ibi bintu bikora ute? Uyu akambwira ati ngewe igare naryo twaranywanye, ngewe ibyo ntekereje nibyo rikora, ntabwo bigihatiriza ngo ngombe kubikora. Hapana, ahubwo ibyo ngiye ntekereza nibyo igare ryanjye rikora. Nkavuga nireka gutwika, mbona yijugunye ku mahembe hejuru iriya, asigaye ahagaze ku ipine rimwe yicaye mu mahembe y'igare. Ntabwo ibi bintu wapfa kubyemera. Ibi bintu ndahamya nashidikanya ko nawe ubwawe ureba iyi video waba warajya kubibona mu mafilime cyangwa ubibona bikorwa n'abanyaburayi ukagira ngo wenda ni harimo montage cyangwa iki. Aka ni agatelefone kanjye nafatishije aba bana. Uyu mwana akanyonga akagare, agahagarika amaguru yo mu mahembe akagenda. Nkavuga ni noneho ibi ni ibiki bana b'u Rwanda? Niba uhakana ko abanyarwanda atari abanyempano, sinzi ibyo ushaka kugeraho. Uyu mwana arongera akora ubundi bufindo, mbona yijugunye hejuru. Ati ngenda nahagararaho burya ariko nkagenda. Uwo mwana arazenguruka ahagaze ku igare. Ndebera guys, ndebera. Kanda kuri like niba ukunda ibintu impano zitandukanye zikwereka, ubundi niba ushyigikiye aba bana bafite impano b'abanyarwanda, ukomeze usharing izi video zigere kuri bose. Akoze ibikira, arambwira ati ariko akabona nagasubiramo burya nubwo uvuze ko utakabonye. Ahita arongera arambura akaguru, siniwamenya ibyo arimo n'utumajitwe. Agera gutya akarambura, nditegereza neza
simenye uko bigenze mbona nari imbere atora umwana guys ubu ngiye ntacyo mvuga nagerageje kuganira na coach ambwira yuko ahuze cyane kubera ko yari akiri mu gutoza abana ariko yanyemereye ko ubutaha tuzaganira mu kiganiro gikurikira tukanareba neza iby'impano y'abana akatubwira umukino uko witwa akatubwira igihe abana bamaze bakina kuko ibintu bakora ntabwo bisanzwe ni ibitangaza ntabwo we wabyumva ariko ndizera kwemeza abanyarwanda biragora ariko niba mutemeye byaba bigoye ubwo mwazemera twapfuye wa mugani nyamuneka kanda kuri subscribe niba utarabikora kande kuri like ubundi utubwire muri comment kubona video zacu peace and love reka duhure na coach ubutaha